Banyarwanda, Banyarwanda kazi inshuti bakunzi b'urubuga bizatubireba turabasuhuje. Turi kwa gatanu tariki 26 ukwezi kwa 7 umwaka 2019. Mukaba mugiye gukurikirana ikiganiro bizatubireba tugaceceka, ikiganiro mutegurirwa kandi mukakigezwaho nanjye Jeanne Pomisene mpora musanga. Inshuti muduteza amatwi, kuri uyu wa gatanu mu karere ka Kayonza habereye amahano yo kugurisha inka z'abaturage mu buryo mu by'ukuri bunyuranyije n'amategeko, ariko kandi atari uburyo bunyuranyije n'amategeko gusa, ahubwo uburyo bugaragaza ko abayobozi dufite muri kino gihe nta bumuntu bafite, ahubwo igice kinini wababonamo ubunyamaswa kuruta kuba abantu. Inshuti muduteza amatwi, nk'uko mumaze iminsi mubyumva, mu karere ka Kayonza barabitangaje, bavuga ko barimo gutegura icyamunara cy'inka 158 zafatiwe mu rwuri rw'ikigo cya gisirikare, kigo cya Gabiro. Banyarwanda, Banyarwandakazi, ibingibi byatangajwe bwa mbere n'umuyobozi w'akarere ka Kayonza witwa Murenzi Jean-Claude mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru Igihe. Ndetse icyo gihe avuga ati, umuntu umva afite amafaranga ye akumva ashaka kwihahira, kwa gatanu tuzahurire ku kigo cya gisirikare Igabiro. Banyarwanda, Banyarwandakazi, inshuti muduteze amatwi, izi nka uko ari 150 ntabwo zose ari z'umuntu umwe. Hari umuturage umwe ufitemo inka 50, hari abandi bagiye bafite 25, abandi bafite 10, abandi bafite 5, gutyo. Mbega ni inka z'abantu batari bakeya, kandi bari barakoze ubu bworozi mu buryo bw'umwuga, bumva bifuza ko hari icyo buzabagezaho, bumva bashaka ko nabo mu by'ukuri bava mu bukene, kuko nk'uko mubizi izi ni inka z'inzungu, izo twita inka z'inzungu, kandi mu by'ukuri muzi ukuntu aba baturage bazibona bibagoye. Nk'uko mubizi izi nka z'inzungu ntabwo benshi mu baziguze bavuga ko bataziguriye mu Rwanda, baziguze hanze y'u Rwanda cyane cyane mu Buholandi, bakavuga ko inka imwe yagiye ibageraho byibuze ihagaze amafaranga 600,000 by'amanyarwanda. Ibi rero aba baturage babikoze nyuma y'aho leta ivugiye ko idashaka ko hari umuntu wongera korora inka zimwe z'inyarwanda, zimwe z'amahembe, ngo kubera ko zigira umukamo mukeya, ngo bityo bigatuma mu by'ukuri uzoroye avunika cyane kandi icyazikuramo ari gike. Leta y'u Rwanda ishyiraho itegeko ndetse n'igihe ntarengwa cy'uko umuturage wese uzifite agomba kuzigurisha, hanyuma akagura inka z'inzungu. Abaturage rero b'Abanyarwanda, nk'uko basanzwe bumvira hafi muri byose, inka zabo barazigurishije biturutse ku mafaranga buri wese yagiye abona
baguramo izi nka batumije mu gihugu cy'u Burundi inka imwe ibahagaza 1600 inka rero zimaze kuhagera abaturage birumvikana leta yahise ibashyiriraho n'irindi tegeko rimeze mu byukuri nko kubananiza kuko yahise ivuga yuko nta muntu wemerewe kuragira inka ku gasozi ibingibi mu byukuri impamvu bimeze nko kubananiza nuko aba baturage nubwo bari bafite inka z'inyarwanda gutyo byari bimenyerewe mu banyarwanda ko ziragirwa ku gasozi ibi rero nta masambu ahagije muri ako gace yabonetsemo yo kuragiramo izi nka noneho rero abaturage bategekwa kuziragirira mu biraro cyangwa se mu nzuri zabo ntoya bafite uko rero niko byagenze bakomeje kujya baziragiriraho ngaho ariko nkuko mwese mubizi mu gihe cy'izuba izuba rimaze kuba ryinshi ubwatsi cyangwa se urwuri rubaye rukeya benshi mu baturage bagize ikibazo cy'urwuri rwabo nyamara kandi hafi yaho batuye hakaba hari ikigo cya gisirikare cya Gabiro mu byukuri ikigo kitari gitoya urebye ubuso kiriho ni ikigo kinini cyane gifite ahantu hanini cyane ubutaka bunini budakoreshwa n'igisirikare ubutaka buteyemo buhinze buri mu bwatsi ubutaka buri mu bwatsi n'amashyamba gusa ni muri urwo rwego rero bamwe muri banyiriza inka bagiye bajya gushaka urwuri barukurikirana mu kigo cya gisirikare kuko ariho rwari ruri aba baturage byumvikane ko banyirazo inshuro nyinshi atari bo baziragiye ziba ziragiwe n'abashumba abashumba rero icyo umushumba ashinzwe ni ugushaka ubwatsi bw'inka akagaragariza uwaragiriye ko inka imeze neza yabonye urwuri itishwe n'inzara ubwo rero bamwe mu bashumba niko bagiye bajya kuragira inka mu kigo cya gisirikare cya Gabiro muri iyi minsi izuba rimeze nabi cyane mu gihugu cy'u Rwanda inshuti muduteze amatwi tubibutse ko mu byukuri nubwo abaturage bagiye kuragira inka mu kigo cya gisirikare kuba barabibujijwe byo bari barabibujijwe ndetse murabyibuka ubwo generali Mubaraka Muganga yabivugaga ku mugaragara akavuga ati uwo tuzongera gufatira muri iriya shyamba aragiramo inka usibye no kuba inka ze tuzazifata ariko ashobora kugiriramo n'ibindi bibazo birimo no kuba yaraswa ati kuko azaba yavogereye icyanya cya gisirikare ibi ngibi byavuzwe na generali Mubaraka abaturage rero kuba barabibujijwe bari barabibujijwe ariko kandi bakanashaka ahandi bakura urwuri mu byukuri bakahabura birumvikana ko umuntu ufite inka aba afite amafaranga ahari wenda waba wumva iki kiganiro ushobora kuvuga ute se nibizo nka badafite urwuri ruzihagije ndavuga abaturage yazigurishije agashaka ikindi akora ariko tubibutse ko mu byukuri aba baturage abenshi muri bo ari abantu babayeho muri ubwo buzima bw'ubworozi batamenyereye ibintu by'ubucuruzi batamenyereye batigeze biga indi myuga kumva mu gihe afite inka ze zikamwa azaza curuza amata igihe havutsemo ibimasa byinshi akagurishamo nkeya akarihirira abana b'amashuri ku buryo mbega bisa naho ari bwo buzima bwabo ariko ibyo ngibyo byose leta iyoboye igihugu ntishaka kubirebaho mbese muri makeya ntishaka kumenya imibereho n'imitekerereze n'imikorere y'abaturage iyoboye inshuti muduteze amatwi birumvikana mbere yuko ubundi iki cyemezo cyo guteza mbere yuko iki cyemezo cyo guteza izi nka cyamunara gifatwa ntekereza yuko nk'ubuyobozi njye mbaye ndi umuyobozi ndavuga mbaye ndi umuyobozi uko mbitekereza ntekereza ko aho kugira ngo nihutire gufata izi nka z'abaturage ngo ziteze cyamunara nabanza nkareba ahubwo ni iyihe mpamvu ibatera kuza kuragira mu kigo cya gisirikare impamvu nta yindi nuko aba baturage baba bakurikiranye ni ukuvuga ngo nk'umuyobozi ikintu cya mbere nakora ni ugushakisha uburyo aba baturage babona urwuri icyo nicyo cya mbere icya kabiri ni ukubigisha ni ukubakoresha amahugurwa mu gihe bigaragara ko urwuri rutabonetse nkabakoresha amahugurwa aberekeza ku yindi mishinga bashobora gukora itari ubworozi ikindi nakora nk'umuyobozi
aho kugira ngo nshyamirane n'abaturage nyobora nshinzwe kurinda ubuzima bwabo bwa buri munsi. Ntekereza ko nafata icyemezo nk'umuyobozi nkabanza nkazitira icyo cyanya cya gisirikare, nkazitira ku buryo abaturage batabasha kwinjiramo ngo bajye kuragiramo inka zabo, hanyuma tugasigara dushakira hamwe n'abaturage uburyo inka zabo zabaho neza kandi batagiye kuragira mu kigo cya gisirikare. Nge niko mbitekereza nk'umuyobozi. Nyuma rero yuko ibi ntabashije kubikora, nuvuga ngo mbaye ndi umuyobozi simbashe kubonera aba baturage igisubizo, ni ukuvuga yuko mu by'ukuri nakorohereza abo baturage, kuko mu kigo cya gisirikare ibyo ari byo byose koko ubundi ni ahantu ntavogerwa. Ariko nanone turabizi ko ikigo cya gisirikare cya Gabiro ni ikigo kinini cyane ku buryo bibaye ngombwa mu by'ukuri cyakwigomwa igice gitoya cy'ubutaka gifite, hanyuma bagakatiraho inzuri abo baturage, icyo gice bakaseho nticyongere kwitwa icyanya cya gisirikare ahubwo kikitwa inzuri z'abaturage. Njye ubwo niko mbyumva ndamutse ndi umuyobozi nk'umuntu wabukorera abantu nshinzwe, naba ndi umuyobozi w'icyo kigo cya gisirikare, naba ndi umuyobozi w'akarere ka Kayonza, numva ari bwo buryo bwiza nakoresha bwo gukemura iki kibazo cy'aba baturage b'aborozi bo mu karere ka Kayonza. Hanyuma rero ibyo tutabashije kubyumvikanaho simbashe no kugira icyo mbakorera, nkabona sanga nkwiriye kubahana, ni ukuvuga ngo baragiye inka zabo mu rwuri rwa gisirikare. Inka imwe ihagaze ibihumbi 600 by'amanyarwanda, sinzi niba imibare guhitanye kuba binyoroheye, ariko namwe muduteze amatwi wabikuba ndumva inka imwe iramutse ihagaze ibihumbi 650 nk'uyu nguyu mu by'ukuri ufitemo inka 50, ndumva yaba afitemo amafaranga agera kuri miliyoni 300. Sinzi niba ari byo ubwo namwe mukuba, ariko ndumva ari byo, ndumva ari byo 600 gukuba 50, ndumva ari miliyoni 300. Miliyoni 300 rero ugafata amafaranga y'umuntu miliyoni 300 hejuru yuko umushumba yamucitse akajya kuragira mu kigo cya gisirikare, ayo mafaranga yose ugahita uyafata ukayamwambura ukamusubiza ku isuka akaba umutindi kandi yari afite inka ze. Njye ku rwanjye ruhande ndamutse ndi umuyobozi nkaba ntabashije gukorera aba baturage bimwe byose navuze haruguru, numva bibaye ngombwa ko mbahana, nakoresha uburyo bwo kubaca amande. Mu gihe hari umuturage ufashwe yaragiye inka mu kigo cya gisirikare kandi yarabibujijwe, wenda nkavuga nti uzafatwa nzamuca amande y'ibihumbi 500. Ibi mu by'ukuri njye ku rwanjye ruhande numva byaba bihagije ku rwanjye ruhande, nubwo nabwo numva kitaba ari igisubizo cyiza kuko ubundi bakagombye gushakirwa inzuri, kuko tuzi neza ko hari abategetsi mu Rwanda bafite za hektari na za hektari bororeramo inka zirenze 100,200 kandi bakabona urwuri. Simbona impamvu aba baturage bo leta itabashakira urwuri, ariko njye ndavuga mbaye ndi umuyobozi nkabona ntabasha kwihanganira aba baturage ngomba kubahana, aho kugira ngo mbasubize ku isuka nashyiraho itegeko ryo kubaca amande, wenda nkavuga nti ufashwe yaragiye mu kigo cya gisirikare azacibwa amande y'ibihumbi 500. Iki gihe rero ubikoze gutya umuturage wenda ashobora gutekereza akavuga ati aho kugira ngo baze kunca amande y'ibihumbi 500, aho kugira ngo njye kuragira mu kigo reka mfate bya bihumbi 500, wenda ngende njye gushaka undi mworozi ufite urwuri ngureyo ubwatsi bw'ibihumbi 500. Gutyo gutyo nyine umuturage akajya bibara gutyo akurikije n'ubwatsi akeneye bw'inka ze. Ariko nanone gufata miliyoni 300, ubwo nafatiye urugero kuri uyu nguyu wavuze ko afitemo inka 500, hanyuma nkamwambura inka ze 500 zifite agaciro ka miliyoni 300 nkaziteza cyamunara nkamusubiza ku isuka, numva namuca amande kugira ngo byibuze nazajya aba yabuze urwuri, aho kugira ngo aze kuragira mu kigo cya gisirikare byibuze ajye gushakisha aho yagura ubwatsi bw'inka ze. Tubibutse ko umwe muri aba borozi witwa Safari Steven mu by'ukuri yabonye iki cyemezo kimurenze agerageza gushaka ministre w'ubutegetsi bw'igihugu bita Professeur Shyaka Anastase amutekerereza ikibazo cye, aramubwira ati ndagiriye hano hantu imyaka igera kuri 25
ntabwo nigeze n'umunsi numwe ndagira mu kigo cya gisirikare. Ubu ni ubwa mbere bibaye. None inka zanjye barazifashe bagiye kuziteza cyamunara. Nyakubahwa ministre, kwiri ari ikosa ryakozwe n'umushumba ko nta wundi inka zanjye zigeze zifatirwa mu kigo. Wamfashije nk'umubyeyi nka ministre, inka zanjye ntizitezwe cyamunara ko ntazabyongera. Ministre Shyaka yamubwiye ko mu byukuri ntacyo yabikoraho, ndetse ahubwo amubwira ko ibihano bigiye kongerwa. Mu byukuri sinzi ikindi gihano ministre Shyaka yavugaga cyahabwa umuturage wakorewe ibingibi byo guterezwa inka cyamunara. Nuvuga ngo yasubije uyu safari Steven ku igihano bamuhaye cyo kumutereza inka ze cyamunara inka 50 kidahagije, ahubwo ko bagiye gukaza ibihano ndetse bikarenga ibyo. Havuga bo Safari Steven yari umutunzi, yari umukire ufite inka ze 50 z'inzungu, baziteje cyamunara. Kandi ministre Shyaka aravuga ko icyo gihano ari gitoya, bivuze yuko nyuma y'ubukene n'ubutindi n'ubworo bugiye kwaduka mu rugo rwa Safari Steven, Professor Shyaka Anastasie waramwifuriza ikindi kirenze icyo. Bivuze ko icyo amwifuriza ni iki? Ni urupfu, kuko uyu mugabo agiye mu mubare w'abakene badafite shinge na rugero. Yari umworozi, agiye mu mubare w'abakene badafite shinge na rugero, kuko inka ze zose 50 zitejwe cyamunara. Ariko Shyaka ati ibi ntabwo bihagije, ahubwo tugiye gukaza ibindi bihano. Vuga yuko rero nta kindi kintu uyu mugabo niba yumva, ndavuga uyu Safari Steven niba yumva, nuko nyuma y'ibi ngibi icyo bamwifuriza ruko agomba no gupfa akava mu nzira. Nge niko mbyumva. Banyarwanda, Banyarwanda kazi, inshuti muduteze amatwi, ibi bintu tumaze igihe kinini cyane tubivuga, kandi tukavuga ngo biza tubireba tukicecekera, biza tubireba tukicecekera. Abayobozi nk'aba ngaba bagatangira barenganya abantu bamwe bamwe, babaturage bitwa ko boroheje, babandi bitwa ko bagira batagira umuntu bavugira, bagatotezwa abaturanyi babo, tubireba tukicecekera. Ariko ndababwiza ukuri, ibiri kubera mu gihugu cy'u Rwanda bizagera ku muntu uwo ari we wese, bizagera ku munyarwanda uwo ari we wese, kuko hari agatsiko k'abantu kari aha ngaha kiyemeje gusigarana imitungo yose y'igihugu kagakenesha abandi bantu runaka katiyumvamo. Muri make rero shuti muduteze amatwi, tudatinze kuri uyu wa gatanu inka zitejwe cyamunara ku manywa y'ihangu, byumvikanywe n'akarere ka Kayonza, ikigo cya gisirikare na ministre w'ubutegetsi bw'igihugu, inka 158 z'abaturage. Reka tugaruke kuri gahunda ya gira inka munyarwanda. Shuti muduteze amatwi, mu myaka yashize FPR yadukanye akaririmbo keza karyoheye amatwi kukumva, ariko gafite ibindi bintu gahishe abanyarwanda ntibasobanukirwa. Sinzi impamvu abanyarwanda batajya basobanukirwa ngo barebe neza mu byukuri. Ntabwo bivuze rega ko niyo waba ukunda ubutegetsi cyangwa ubwiyumvamo cyangwa wumva ugomba gukorana nabwo, ntabwo bivuze yuko ibije byose abaturage bagomba kwasama bakagotomera. Iyi gahunda ya gira inka mu byukuri buri muntu wese arumva ko isona neza mu matwi. Gira inka munyarwanda irasona neza mu matwi, ariko iyo ugiye kureba usanga hari ibintu biyihishe inyuma, bihishemo ikintu kimeze nko koroza abanyarwanda muri bwa bucuruzi bwa FPR. Nuvuga ngo amakaragiro akomeye y'amata n'ay'inyange n'ay'abasirikare bakomeye n'ay'abantu bari mu gatsiko kayoboye igihugu. Nukuvuga ngo rero bararebye babona bakeneye amata menshi yo kuzajya bashyira mu makaragiro yabo, hanyuma ubundi bo bagacuruza bakaba baherwa. Ariko barareba babona wenda inka zose bakeneye korora zizahaza amasoko y'amata, babona ntago bazibonera urwuri ruhagije. Ariko baravuga bati hari abaturage bagiye bafite ahantu batuye dushobora guha inka tukaboroza, bakajya mu mubare w'abantu bazajya bumva ko twabagiriye neza tukabaha inka, ariko iyo nka akaba adafite uburenganzira bwo kuyigurisha. Kandi noneho iyo nka ikazajya ikamwa, umusaruro wayo nta handi azawujyana, azawuzana kuri rya karagiro
ryacu nuvuga ngo izi nka rero ziswe gire girinka nubundi ni nka za kagatsi kabonye wenda abo baturage bafite urwuri rutoya aho kugira ngo baruhingemo imyaka ibatunga ahubwo karavuga kati mu rwego rwo kubafata ndabona ndetse ngiyewe ko harimo n'uburyo bwo kubasonjesha kuko niba umuturage yifitiye akarima gatoya ari guhingamo ibishyimbo agahingamo ibigori agahingamo imyumbati kamutungira abana wewe warangiza ukavuga ngo umuhaye umunyarwanda ku nka rero birumvikana hita yumva umukoreye igitangaza ariko twumvikane ko uwo bahaye iyo nka bahita banamubwira bati ubaka ikiraro ntuzayiragira uzayiragira mu kiraro kandi uhita uhinga urwuri nuvuga ngo bwa butaka butoya wari ufite ugiye kubuhingamo urwuri rwo kuragira ya nka utemerewe kugurisha umwana wawe bamwirukanye ku ishuri hanyuma ubundi amata yayo uzajya uyagemura ku ikaragiro rya hehe ry'Inyange rya ministeri runaka rya generali runaka ibi rero abaturage ntago bigeze babitekerezaho cyane kandi usibye n'abaturage basanzwe n'abantu bitwa ko bajijutse si benshi bahita babyanariza ngo babirebe ariko mu by'ukuri ikigaragara nuko iyi gahunda ya Girinka n'ubworozi kuri aba bajenerali n'abakoloneli n'abaki bose bategetse igihugu ubworozi bwabo amashyo yabo ababana menshi baravuga bataho kugira ngo inka zacu tuzitakaze tujya kuzigurisha kandi tugomba kuzorora zikakomeza kutubyarira umusaruro reka tuzoroza aba baturage bwa butaka bari bafite bahingagamo imyaka yo kubatunga bayihingemo urwuri ni muri urwo rwego rero usanga umuntu afite inka iwe mu rugo ariko wajya kureba ugasanga n'ubundi ibibazo byaramurenze kandi ngo afite inka mu by'ukuri yakagombye kuba ayifiteho uburenganzira ariko wajya kureba ugasanga nta burenganzira ndababwiza ukuri ko iyi ni gahunda nakurikiranye kuva igitangira ndetse inshuro nyinshi nge nababwire yuko nagiye nsura abantu bahawe izi nka bamwe na bamwe ariko wajya kureba ugasanga arakubwira ati iransonjesheje inka se ntazaragira ntegekwa kuyihingira urwuri inka mu by'ukuri ntazakama amata ngo menemerewe kuyajyana mu isoko nyagurishe ku giciro nshaka ngomba kujyana amata ku ikaragiro ku giciro bo bashaka inka ugasanga abantu bazifite bari muri ayo maganya bari muri ako gahinda kandi mu by'ukuri akaba agomba no guhora koma amashyi ayakomera uwayimuhaye kuko nk'uko mubizi mu muco wa Kinyarwanda umuntu uguhaye inka ugomba guhora umushimira ugakura ubwatsi kandi mu by'ukuri mbese muri make biba bisa naho akubereye shobuja uba uri nk'umugaragu we uba umeze nk'aho aguhatse ibi ni ibintu bimenyerewe cyane mu muco wa Kinyarwanda iteka ryose iyo umuntu yaguhaga inka yewe kabone niyo wakuraga ubwatsi ndetse ukanazamwitura ariko kuba byonyine ari we wabanjije kuyiguha byabaga bivuze yuko ugomba kuzajya uhora umwubaha uvuga uti yampaye inka. Ubu rero intera iriho nuko umunyarwanda umubaza ati yo batuzaniye Girinka ubu turanywa amata ubu tumeze neza kandi waca ku ruhande wamubaza mu ibanga akavuga ati inka inteje ibibazo isonjesheje abana banjye ntibakibona ibyo kurya bashaka abana banjye aho kugira ngo babone umwanya wo gusubira mu masomo barwana no kujya kwahira gushakisha ubwatsi bw'inka mu by'ukuri ugasanga iki ni ikibazo twigarukiye rero kuri ibi ngibi byabereye mu karere ka Kayonza aba baturage bose baterejwe inka cyamunara bahise bajya mu murongo w'abakene ubu rero ikintu kigiye gukurikiraho ni iki umuntu yari afite inka ze 50 ndafite 20 ndafite 30 ndafite 10 baziteje cyamunara aba bantu bagiye mu murongo w'abakene ikigiye gukurikiraho nuko FPR giye kuvuga iti gira inka mu Nyarwanda nuvuga ngo yari ifite inka ze none ubu bagiye kuzagira gutya ubukene bubanze bumuhondagure nibarangiza babona agiye kuvamo umwuka bavuge batariko turabona uyu muntu akwiriye inka bajye kuzana ya nka imwe bise gira inka mu Nyarwanda bayimuhe kugira ngo ajye ahora koma amashyi donc bamwibagize za nka ze 50 bateje cyamunara ariko sinzi ko abanyarwanda mu by'ukuri sinzi uko duteye kandi ntibizabatangaza mu minsi iri imbere muzabyibonera ibyo mbabwira bamwe muri aba bantu bazabyinira
aba bayobozi bakoze ibingibi bazababyinira barimo bavuga bati batworoje ndetse bajye na hariya banavuge bati twari twarakoze amakosa inka zacu baziteza cyamunara none ariko leta kubera ko ari umubyeyi irongeye iratwibutse iduhaye banyarwanda banyarwanda kazi shuti muduteza amatwi nimugerageze mugerageze kwamagana ikintu cyose kitwa ko ari kibi mucyamagane kitari cyabageraho kuko ngiyewe ijambo nkunda gutsimbararaho ntazareka no kuvuga nuko mu bitekerezo byanjye nemera ko leta ari umubyeyi w'abanyagihugu mu biranga umubyeyi rero arahugura akigisha hagira umwana ushatse kumunanira agatesha icyo bita gutesha kubuza umwana uti wikora ibyo umwana yananirana akamuhana ariko nshuti muduteza amatwi tubibutse ko iyo bigeze kuri iyi ngingo yo guhana umubyeyi ahana kibyeyi ntahana nk'umucamanza mu rukiko gusa ngo avuge ngo itegeko rivuga ibi n'ibi ngo mise nanzura ibi umubyeyi yagiye guhana umwana we amuhana nk'umubyeyi nta muhana mwica nta muhana amuroha mu rwobo ruzatuma ubuzima bwe buba bubi bwose igihe cye cyose shuti muduteza amatwi kw'abantu birirwa bavuga ngo wenda ngo twebwe tugerageza gukora ibiganiro byereka abanyarwanda kuri ngo turabanze ibigihugu mu by'ukuri aba baturage nibaramuka bagiye mu murongo wo kwanga ubu buyobozi Leta y'u Rwanda izahindukira ivuge ngo ibi ngo byatewe ngo n'amashyaka ngo atavuga rumwe na leta akorera hanze Leta y'u Rwanda izahindukira ivuge ngo byatewe ngo nabigisha ku rubuga biza tubireba tugaceceka Leta y'u Rwanda izavuga ngo aba baturage bashyizwemo umutima mubi na za P5 n'andi mashyaka atandukanye ntabwo ariyo izaba yabashyizemo uyu mutima mu umuturage wiyororeye inka ze imyaka 25 agamije kugira ngo abana be bazagire ejo hazaza heza bige neza bature heza baryame heza urazifashe ngo kuko yaragiye ubwatsi uziteje cyamunara ubwatsi buri hehe buri ku butaka bw'u Rwanda urwanda rw'abanyarwanda twese dufiteho uburenganzira icyo kigo cya gisirikare ni ikigo cy'abanyarwanda abo basirikare n'abanyarwanda abo baturage n'abanyarwanda ariko abaturage ngo kuko baragiye hinka aho kugira ngo uvuge utibyibuzereka nanabahane nk'umubyeyi wenda mbaca mande utabazabitinya uravuze uti izi nka tuziteje cyamunara ndetse urangije ukoresha amagambo nk'aya profeseri Shyaka Anastase wavuze ngo n'icyo gihano ni gitoya hari ikindi tubifuriza kitari icyo ngicyo cyo guteza inka zanyu cyamunara inshuti muduteze amatwi inshuti bakunzi b'urubuga biza tubireba tugaceceka mu by'ukuri ibi bintu ni agahinda gakomeye cyane ni ibintu umuntu wese atekereza akavuga ati se aba bantu bayoboye iki gihugu aba bantu mu by'ukuri bafashe ubutegetsi mu Rwanda bari kubabaza abantu bose uhereye ku mwana ukageza ku mukuru bakababaza abakire n'abakene bakababaza abize n'abatarize nshuti muduteze amatwi ibi bintu ni igitangaza ku buryo cyokora ni kimwe mu bigaragaza ko abanyarwanda ari sosiyete ifite ukwayiteye kwihariye kuko ubundi ibi ngibi nta handi hantu na hamwe abantu bashobora kubyemera mu by'ukuri nta handi ni ibibazo bikomeye kandi tubibutse ko ibi bintu ntabwo bibaye mu karere ka Kayonza gusa hari ahandi byabaye mu karere ka Gatsibo akarere ka Gatsibo nako gaherutse gufata inka 496 z'abaturage 18 kaziteza cyamunara ku mafaranga make cyane ku buryo izi zose zahagaze miliyoni 83 n'ibihumbi 263 abaturage ba inka zabo zigenda bareba bararira barihanagura neza basubira ku isuka isuka nayo batari bubone aho bayihingisha ngira ngo kubera amasambu kibazo cy'amasambu tubibutse ko ibi bintu kandi byabaye mu karere ka Nyagatare aho akarere ka Nyagatare kateje cyamunara inka z'abaturage inka 180 z'abaturage 13 zagurishijwe miliyoni 25 n'ibihumbi 33 banyarwanda banyarwanda kazi inshuti muduteze amatwi aka ni agahinda gakomeye cyane ariko ngira ngo ibi ngibi bisa naho ari ngombwa kugira ngo bibe ku banyarwanda
kuko ngira ngo ibi ngibi iyo bitaba ku banyarwanda abanyarwanda ntago bakanguka ariko ibi ngibi ndibwira yuko biri kuberaho kugira ngo abanyarwanda bakanguke bamenye neza ko ubuyobozi bafite atari ubuyobozi bubarebera ahubwo ari ubuyobozi bugamije kubamara mu mwuka gusa kubica bahagaze inshuti muduteza amatwi muri iki kiganiro twifuje kureba icyo abasomyi b'iyi nkuru bayivuzeho twifuje kubasomera ibitekerezo abaturage bo mu Rwanda kuko uko bigaragara abenshi batanze ibitekerezo kuri iyi nkuru ni abaturage bari n'ubundi mu gihugu cy'u Rwanda reka duhere kuwitwa Diane we ntago yavuze amagambo menshi yavuze ati oya pe byaba atari byiza kandi mu byukuri ntekereza ko umuntu wese ushyira mu gaciro abona ko ibi bintu atari byiza uwa kabiri watanze igitekerezo n'uwitwa Rugigana Valence tubibutse ko benshi mu babanditse zikomanteri kubera ikibazo cy'umutekano kiba mu Rwanda kubera ko iyo utanze igitekerezo kinyuranye n'uko leta ibyumva usanga uhohotewe abenshi aya mazina ntabwo abari ayabo aba ari amazina bagiye bahindura uyu rero witwa Rugigana Valence yagize ati ariko uyu mwanzuro wafashwe nabi wenda nuko ari ubuyobozi nta kindi umuntu yabikoraho ubuse gufata inka z'umuturage zikagurishwa nibyo byiza undi n'uwitwa Mugabo yagize ati ariko kuki twihutira kudaha amahirwe abantu kiriya ni icyaha cyagombye gucibwa amande kandi buriya gukenesha abaturage bawe bashyigikiye gahunda za leta sibyo urumva uyu mugabo aravuga ati gufata abaturage bawushinzwe banashyigikiye gahunda zawe ukabakenesha ntabwo ari byo undi watanze igitekerezo kuri iyi nkuru n'uwitwa Peter yagize ati mukwiriye gukemura igituma inka zishoka mu kigo cya gisirikare ndakeka ko ziba zishaka ubwatsi n'amazi naho ubundi cyamunara si wo muti undi witwa Diedone Hakiza Yezu yagize ati kuki se izo nka zitasubizwa ba nyirazo babanje gucibwa amande niba hari nikosa bakoze harya ubundi izo nka zangije iki mu kigo cya Gabiro ku buryo banacibwa amande inka ziraneka ku buryo zamena amabanga ya gisirikare dore nuko ubukene bwaduka mu baturage kubera ibyemezo bikarishye cyane bifatirwa abaturage nkaho batarabene igihugu undi muturage watanze igitekerezo n'uwitwa Yves wagize ati mwazihaye ba nyirazo mukabababarira mukeka ko kuba zijyayo bishimye cyangwa n'ubwatsi babuze undi watanze igitekerezo n'uwitwa Kazungu Epa yagize ati igitekerezo cyanjye nuko leta ari umubyeyi ibi byo guteza cyamunari nka z'abaturage ntibyaba ari byo kabisa ahubwo nihubakwe uruzitiro rw'icyo kigo cya Gabiro ku buryo ntaho umuturage cyangwa inka ntaho yanyura naho kuvuga ngo bazagurisha inka z'abaturanyi babo ntago bigaragara neza rwose nk'abantu bakenerana umunsi ku wundi urugero niba umuturage wegereye pariki rimwe na rimwe yemera akonerwa n'inyamaswa kuki we yihangana none inka zitanagize icyo zangize zigurishwe oya rwose ibi bintu byaba ari ukwangisha abaturage ubuyobozi mu buryo buri indirect ariko uyu nguyu Kazungu Epa yatanze igitekerezo cyiza avuga ati mu by'ukuri izi nka ntago zikwiriye kugurishwa kandi mu by'ukuri abaturage nabo haraho imyaka yabo ijya yangizwa n'inyamaswa zivuye muri parike ariko bakihangana none inka zo zitanagize n'ikindi zangiza zagiye kurisha gusa zitejwe cyamunara ariko arangiza avuga ati ibi ngibi ni ukwangisha ubuyobozi abaturage mu buryo buri indirect sinzi icyo uyu muntu witwa Epa Kazungu yashatse kuvuga kuko ubundi ibi ngibi ni ubuyobozi bwabikoze ntabwo ari uvuga ngo rero n'undi muntu wabikoze akaba agamije kwangisha ubuyobozi abaturage n'ubuyobozi bwabikoze ubwo rero ni ukuvuga ko abaturage nibanga ubu buyobozi nibwo buzaba bwatumye abaturage babwanga ntabwo ari abandi bantu bazaba babikoze keretse niba wenda hari umuntu runaka avuga ati iki gihugu nike niwe muyobozi ukwiriye abandi si abayobozi ariko mu by'ukuri banyarwanda banyarwandakazi ibi bintu ntabwo ari byo
ni ibintu bikwiriye kwamaganwa, ni ibintu bikwiriye kurwangwa na buri muntu wese, ibintu byo guhora abantu bashaka gukenesha abaturage kandi mu byukuri aribo bakagombye kubayobora. Shuti muduteza amatwi, nubwo ariko bimeze gutyo, abanyarwanda ntago bazakomeza kwihangana ibi bintu ibihe byose. Ngira ngo ku munsi w'ejo mwumvishe aho abaturage bo mu karere ka Rubavu bafunze umuhanda bashyiramo amabuye, polisi iraza baravuga bati ntayo dukuraho, igisirikare kiraza baravuga bati ntabyo dukuraho, kubera igikorwa cyari kigiye gukorwa n'umuhesha w'inkiko agiye gutanga ibagiro yubahiriza icyemezo cyari cyafashwe n'urukiko. Ariko kubera ko abaturage bavuga bati habayemo kubogama, habayemo kwirengagiza amategeko, ibi bintu turabyanze, bigomba gusubirwamo. Abaturage bo mu karere ka Rubavu ejo barabyanze bashyira amabuye mu mihanda, kugeza ubwo umuhesha w'inkiko yahindukiye asubira inyuma arataha, igisirikare kimureba, igipolisi kimureba, abaturage bihagararaho baravuga bati ntabwo tuzajya dukomeza kurebera amakosa akorwa n'ubuyobozi. Tubwire rero naba ngaba muri za Kayonza, tubwire Abanyagatare no mutundi turere abayobozi bakomeje kugenda bahohotera abaturage ko bakwiriye mu byukuri gukanguka ibi bintu bakabyanga. Shuti muduteza amatwi mubyumve neza, ntabwo icyo turimo gukora ari ukwangisha abaturage ubuyobozi. Icyo turimo gukora ni ukubwira abaturage ko bakwiriye kuba maso, ntihagire umuntu bahohotera ngo abambure uburenganzira bwabo mu gihugu, ngo abambure uburenganzira ku mitungo yabo bareba baceceke, ahubwo nuko igikwiriye gukorwa cyose gikwiriye gukorwa mu buryo bwemejwe n'inkiko, kandi hakarebwa neza niba amategeko yubahirijwe. None se nk'ubu nk'iki gikorwa cyo kugurisha inka z'abaturage, izi nka zigurishijwe byemejwe n'uruhe rukiko mu byukuri, kuvuga ngo akarere karicaye ngo gashyiraho amategeko ngo avuga ko abantu batagomba kuragira mu kigo cya gisirikare, ayo mategeko se yanditse hehe? None se niba abaturage barakoze ikosa, kuki imbere y'uko inka zabo zitezwa cyamunara icyo kigo cya gisirikare kitatanze ikirego ngo barege abo baturage urukiko rubyigeho, bavuge bata abaturage bakoze amakosa ya naya barahanishwa igihano iki n'iki, ahubwo ngo kuko ari igisirikare gusa, ugasanga inka zitejwe cya munara nta n'urukiko rwabyemeje. Meya w'akarere nawe warahiye muri FPL akaba agomba kumva ye agomba gusinya ku byo igisirikare cyavuze, ntavuga ati aba baturage n'abanjye ejo bazankena na mbareba, ngo avuga ati ibi bintu nibibanze bice mu rukiko, ahubwo nawe agasinya ngo inka z'abaturage zitezwe cyamunara. Abantu barangiza bakavuga ngo amashyaka ngo atavuga rumwe n'ubutegetsi ngo yangisha abaturage leta, ngo societe civile ngo yangisha abaturage leta, ngo abantu ugasanga abantu bamwe bagiye ku mbuga nkoranyambaga baratukana gusa, kandi badashobora gutinyuka no kwerekana ikibazo nk'iki ngiki ngo bavugire abaturage. Shuti muduteza amatwi banyarwanda, banyarwandakazi, ibi bintu ni ngombwa ko bihinduka. Ubu leta y'u Rwanda irimo gutegura amatora y'abasenateri, ngo bari gutegura amatora y'abasenateri azaba ejo bundi mu kwezi kwa cyenda. Abo basenateri nubwo byitwa ko batowe, ntaho baba batorewe, n'abantu baba bateguwe bakoherezwa na FPL muri utwo turere biyamamarizamo, akaba ari bashyiraho baba abari bariho ubu ngubu, baba nabo bazajyaho, ntacyo bazamarira aba baturage kuko bagomba kugendera mu murongo FPL ishaka, bagomba kugendera mu murongo igisirikare kiyobowe na Perezida Kagame gishaka. Ibi rero mu by'ukuri twe tukanabona n'aya mafaranga yose bavuga ngo ari kugenda mu matora bashyiraho inzego, baba bakwiriye kubyihorera n'ubundi bakabanoma gusa, kuko izi nzego n'ubundi iyo sena ushyiraho itazavuganira abaturage, iyo parloma ushyiraho itazavuganira abaturage, ishatse yarorera cyangwa se ntibirirwe ugora abaturage ngo barajya gutora ukabanoma uko ushaka. Banyarwanda, banyarwandakazi, ibikorwa nk'ibi ngibi leta ibashyiramo mukajya kubishyigikira, kandi izo nzego ntacyo ziri mu bamarire, muba mukwiriye no kubyanga nabyo ubwabyo ntimubyitabire. Inshuti muduteze amatwi, ku munsi w'ejo nakurikiranye ikiganiro cy'umusore w'imyaka 23, umusore wakoze urugendo rwo kuzenguruka u Rwanda n'amaguru mu gihe cy'amezi 3. Urwo rugendo akaba yarusoreje ejo ku rwibutso rwa Gisozi, aho yahuriye n'abaturage bari baje kumushyigikira no kuza kumushimira, ndetse ahahurira n'itangazamakuru. Muri message yahaye
abanyarwanda binyujije mu itangazamakuru yaravuze ngo mu byukuri dukeneye amahoro kandi ayo mahoro ntaboneka mu zindi nzira ayo mahoro abonekera mu kuyatanga gusa igihe cyose utanze amahoro nawe niyibona niyo iyo message niyo message umusore yatanze avuga ko mu gihe udahaye amahoro abantu muri kumwe abagukikije abo mukorana abo mubana mu buzima bwa buri munsi nawe udashobora gutegereza amahoro iyi ni message ikomeye cyane uyu musore yatanze kubyo ntekereza yuko leta iyoboye u Rwanda muri kino gihe yakagombye kuba mu byukuri yumva neza iyi message kurusha abandi ba banyarwanda banyarwanda kazi sinzi nge ntekereza ko nubundi icyo umuntu abiba nicyo azasarura ntabwo ushobora gufata urubuto rwa avoka ngo urutere hanyuma mu gihe cyo gusarura uzasarura imyembe nta nubwo ntekereza yuko ushobora gufata inanasi igitsinsi cy'inanasi ngo ugitere noneho mu gihe cyo gusa mu gihe cyo kuzasarura uzasarure pome siko bimeze mu gihe wateye urubuto rwa pome usarura pome watera urubuto rwa avoka ugasarura avoka no kuvuga ko rero icyo biba n'icyo usarura leta y'u Rwanda irimo gukorera abanyarwanda ibintu nk'ibi ngibi by'urwango bishingiye ku rwango bishingiye ku bugome bishingiye ku kubatoteza ntekereza ko ikwiriye no kwitegura umusaruro izakuramo ubiba urwango uzasarura urwango nubiba ubuhemu uzasarura ubuhemu ubwo rero abagurisha inka z'abaturage bakazibanyaga ku gatsi ku mbaraga bitegura ibyo bazasaruramo abambura abanyarwanda imitungo yabo bakabatwarira amazu bakabatwara amasambu yabo bitegure neza ibyo bazasaruramo icyo wiba nicyo uzasarura banyarwanda banyarwanda kazi inshuti bakunzi b'urubuga bizatubireba dusoje iki kiganiro cy'uyu munsi tubashimira ko mwaduteze amatwi tubashimira ibitekerezo byanyu tubashimira gukomeza kudushyigikira muri gahunda yo gukangura abanyarwanda kandi tunabasaba ngo umuntu wese wifuza kugira igitekerezo atanga mu kiganiro biza tubireba tugaceceka yaba ashaka ko tumuvugisha tugakorana nawe ikiganiro twandikira akavuga uko abona ibintu natwandikire aciye kuri email yacu mporanepo@gmail.com cyangwa se abicishe ku rubuga rwacu rwa YouTube turabashimiye mugire umunsi mwiza umwire na busa ngimpamwe Come